10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Sasa huyu 10, 10. Wege wawe udusakuriza uvuga saa 10, saa 10 harabi. Saa 10 ni gahunda yo gucika, ariko ubigira ibanga rikomeye. Mbimenya simba naravuye iwacu, ahubwo nagira ikirori we bakamushyigikira. Ati: "Nyamuneka, navuye mu gihugu cyanjye cyo mu Rwanda, ndagenda ngana za Burundi na za Masisi yose ndazenguruka, ubundi ngiye gukoresha ubukwe nsanga nta muti uhari umeze nk'uwacu. Reba ukuntu mu Rwanda twajyaga gusaba tumeze. Iyo ngewe nashakaga kujya gusaba, abamama bajyaga imbere n'ibisekewe, ariko mu Burundi ntabibayo, iwe no mu mahanga ntabibayo." Gasubiremo ako Iyo ugiye gukoresha ubukwe urabyimenyera. Amagambo Nshaka yanjye nayo ndumva kubita nshaka satani kuko urimo kugaruka satani iwacu mu ntabwo ari gusa Rwanda ahubwo we. warayimize nacyo None tuba se ubundi najyaga he ko nataye umuco w'iwacu? None rero mvaga ko rasi we akomeje kunkora ku mutima we. Iyo mbimenya simba naravuye iwacu, ahubwo nagira ikirori we bakamushyigikira. Ayiwe, abamama ngo imbere n'ibiseke ku mutwe birimo icyo kurya, ayiwe, ndetse n'inkangara, ayiwe, ngo n'abapapa inyuma n'inzoga zo gucyura umugeni." Iyo ngo ni imwe mu ndirimbo ngo iri kuririmba ngo n'Abanyarwanda bagiye mu mahanga, ngo ubuzima bukabacanga. Umva ukuntu Abanyarwanda baba baririmbiye ngo: "Nta kibazo, nimuze, mupfa kuzana umutima wa kimuntu, ubundi tugashyira hamwe tugakora ibyo guteza imbere u Rwanda." Ayiwe, ngo tugakora ibyo guteza imbere u Rwanda. Nyiriwe, umeze neza? Umeze neza. Narebye rero mbona mu bantu bari ahangaha niwe musazi umusazi aho ngaho avuga gakeya nako niwe muntu urwariye ahangaha utarembye. Basi, ndashaka kukubwira ko nugira umuntu n'umwe uribwira ibanga. Yego, cyiza cyiza cyane. Yego, ndashaka kugucikisha. Mwitegure, shaka tuyazo tugiye gucikisha. Kubwira ngo nigende nawe abandi bihorere. Saa ngapi? Saa 10. I wonder. Ibanga rikomeye hagati yanjye nawe. Yego, noneho aho hantu tuza gucikira ukaza kongera nawe. Amagambo yanjye nayo kubita satani kuko urimo satani sha ntabwo ari gusa ahubwo warayimize nacyo tuba imeze ityo. Saa 10 ni ugucika, voilà, ugafunga umunwa, c'est ça. Oh my God. Sazi niwe muntu muzima uri hano urwariye aha ukabona ni saa 10, saa 10. Merci, merci. 10:00, 10:00, 10:00, 10:00, 10:00, 10:00, 10:00. Sasa huyu Iwacu nta muntu wigeze Wege wawe yiyahuye. Iwanyu udusakuriza uvuga bariyahuye. saa 10, saa 10 harabi. Saa 10 ni gahunda yo gucika, ariko ubigira ibanga Kumva rikomeye. ashaka guseka. Haya, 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 haya! Abasazi mbamenyesha ko saa 10 turi bwicikire, abafana buzuye ku miryango y'ibitaro. Amagambo yanjye Ariko nayo ndasaba kubita abasazi satani, kuza satani. guceceka. Amagambo Haya, haya! yanjye Gahunda ni imeze saa ityo. 10, saa 10, saa 10, saa 10, saa 10, saa 10. Gahunda ni saa 10 turacika, ariko ntubivuge. Saa 10, saa 10, saa 10. Saa 10 turacika, ariko mubigire ibanga. Atasa, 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 atasa. Sasa huyu. Sasa huyu. Hano nakubwira ngo warasize ukwamakaye. Sasa huyu. Ariko nanjye Sasa huyu. Ibanga mbibwira. Sasa huyu. Uyu nguyu. Nanjye nabigize ibanga, ariko mbibwira uyu ko nanjye nabigize ibanga, mbibwira uyu. Nabigize ibanga muganga wenyine. Yateje muganga rw'amasakura mu mutwe uraza ubu ngubu. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Bahindurira inzira, twagiye ahangaha hatagira igisigara. Oh my God. Sasa huyu. Usimbuka ahangaha, mbabare ntagira uza kuvuga, usimbuka ugera. Amagambo yanjye ndayakubita satani kuko urimo satani sha, ntabwo ari gusa, ahubwo hari ayimize. Oh my God. Amagambo yanjye ndayakubita satani kuko urimo satani sha, ntabwo ari gusa, ahubwo hari ayimize, ni nacyo gituma imeze ityo. Turashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? I wonder. Gasubiremo ako kantu. Mama yangu. Game over. Kumva ashaka guseka. Kosha uratinda ugacisha abarwayi bose, ibitaro bigasigara byambaye ubusa. Icyo cyaha nzakira. Abarwayi bose bashyize hehe? Namwe Reka mubishake. mbabwire mbibi niba mutari munabizi. Bararamuka babuze. Erega nayo ubusa, ntabwo bazagaruka. Sawa rero. Kumva ashaka guseka. Aho ndebera n'ukuri kw'Imana, nka bya bicucu by'ibisazi nitungira ngo umuntu wemeye kubitangira ngo mucike, none muragarutse nkumuje gukora iki? Erega twari tuzi ko mwatubuze.